Yes, reka twongere tubahe ikaze inshuti bavandimwe, inshuti z'akadasohoka, mwebwe mukomeza kutwereka urukundo kuri Nitwe Bami TV. Aya rero ni amakuru ntari kurarana, dore ko imitima ya buri wese, ya buri muntu wese yari ari kuvuga ati, cyangwa se yari ari gutekereza ati: "Ese umwanzuro wa Ferwafa yafashe ni uwuhe? Ese Ferwafa kuki iri gutinda muri ibi bintu?" Ndavuga ku mukino wahuje Rayon Sport na Mukura kuri uyu wa 17, ndavuga kuri iyi tariki ya 17, amasaha y'ikigoroba. Rwose Ferwafa ishyize umwanzuro hanze, ndetse bari mu cyumba cy'inama y'agakemurampaka, aho bari kureba ku kibazo cy'uriya muriro wabuze kuri stade. Ibyo murabizi, twabigarutseho kenshi kuri iyi channel. Bateranyije abayobozi batandukanye, aba REG, abasifuzi, abantu bose ewana batitaye kuri rya tegeko rihari. Ndakubwiza ukuri, Mukura yaraje ikubita umutwe hasi iraburana, koko iraburana. Ndakubwiza ukuri, Mukura yaraburanye. Rayon Sport nakomeje kubabwira ko yo yicecekeye, yatanze ikirego iricecekera, avuga iti: "Reka twirebere icyo Ferwafa izakora," bitewe n'itegeko bavugaga uko ryabagongaga cyangwa se uko ryagongaga Mukura. Ikintu cyo nakubwira, Mukura ntiyacitse intege nubwo ririya tegeko ryayigongaga. Abantu bose, aba Rayon Sport, abafana bumvaga ko rwose nta kindi, ari mpaga cyangwa se forfait bamaze kuyirya, dore ko nka ba Wasiri baserebuye bavuga bati: "Baraturaburije, ubundi twari dufite gahunda yo kubatsinda ibitego bitandatu cyangwa se hejuru yabyo." Ariko icyo ntari bubatindireho kubabwira ni uko Ferwafa imaze gushyira hanze itangazo ivuga ko umukino ugomba gusubirwamo. Ndavuga umukino wa Mukura na Rayon Sport ugomba gusubirwamo nta kabuza. So abakunzi ba Mukura, ewana ubu bari mu bicu, aba Rayon Sport ntago murabumva gusa. Ariko icyo nakundiye abakunzi ba Rayon Sport muri iyi minsi, bifitiye amagambo make, bashaka gukora ibikorwa byinshi kandi byigaragaza. So ikindi nakubwira rero, ntabwo umukino ugomba gukinwa iki cyumweru, bawimuriye muri kiriya cyumweru kindi, ndetse biraporopozwa ko ushobora gukinwa ku wa kabiri. Ubwo rero amakuru nari mfite nayo ngayo, sinzi, mwandike muri comment, muvuge niba uyu mwanzuro ubakoze ku mutima cyangwa se uyu mwanzuro ubabaje benshi. Aba Rayon bo birumvikana nta nubwo banabyihanganira. Gusa ariko nababwira nti pole sana ku ba Rayon, kandi ndabizi ko muzabikora ku mukino muzahura na Mukura, muzayikubitana umujinya n'ubundi biriya bitatu babimye, n'ubundi mubibakubite. Ndabizi neza ko Rayon Sport ni ikipe ikomeye ndetse ihagaze neza muri iyi minsi, nubwo Robertinho ari gukomeza avuga ati: "Munyishyura mu miliyoni yanjye, n'ubundi mwarampagaritse, nigendere." So guys, ndabakunda. Ayo makuru murumva ko yari ashyushye, ntabwo nari kuyararana. Imyanzuro niyo ngiyo, kandi murabizi ko muri gukora subscribe mukanezeza, n'ubundi mubikorane ubushake, then twikomereze mu kazi kacu. Thank you so much, ndabemera. Ni Mr M.